Come on.
Imana ipa huko kishakati mwenshi ekasabe mwondo mshomba wadepeni hali ya pokaraka ni aze asengi mana hanyuma harabano twavuga kibagiye kuvuga imirimo n'ibitangaza Imana yakoze mu buryo bw'ubuhamya niho gushima Imana ibyo Imana yabakoreye iminota twayivuganye kandi igihe burutu munyagihe nyine ushobora kurakara kubera ko abigenje kuriya ariko njye mba ndi mukuri kwa gahunda mfite Imana ibahe umugisha reka umushumba adasenge hanyuma abo twavuganye baze bashime Imana bavuga ibyiza Imana yabakoreye nagira ngo munyemerere niba munezerewe dusenge turagurutse ubishobora azamura ibiganza nanduganye ndanezerewe Mana yacu turagushimye cyane turaguhimbaje kubwo kubona bene data tutari tuziranye kubwo kubona abashiki bacu tutari tuziranye buri mpera y'umwaka wa 2023 tukuzarenguriye amaboko tugushyize hejuru ukora ibikomeye Mana bitangaza birakureka turagushimye kuko wafashije abakozi bawe kugira umutima kugira ideye yo kuvuga ati tuzahuza abantu bazamenyere mu mazina Mana data twese ushyirwe hejuru imitima yacu yakunezerewe imitima yacu irakwagukiye himbazwa wahawe icyubahiro no kuri umwanya Mana ahangaha mwami turakwereka umukozi wawe abagiye kuvuga bose bagutambira ishimwe kuko wabohoye kuko waruhuye kuko wabahumanuye kuko umwami wabahagurukije bari ibirema ubashoboze ubashoboze imbaraga z'umwuka wera he kugira uwihimbaza aho baguhimbaze he kugira uwishyira hejuru aho bagushyire hejuru ma imirimo yawe igaragare muri iteraniro kugira ngo Yesu bene data ndetse n'abaruhijwe n'ubusa ahubwo yera imbuto nziza zituma tuzakumbura kongera guterana nk'uko Mana turagushimiye Mana tuguhaye icyubahiro Mana tugukomeye mu mashyi Mana tukuvugirije umwuka uragarara ku ngoma icyubahiro cyawe kigaragare mu izina ryiza rya Yesu watusabye amen Imana yacu ni ishimwe ntabwo ndi njyenyine mfite ishimwe ariko ndashimira na madamu wanjye ushinzwe amazina yanjye yitwa Cyiza Claude ndi umugabo utubatse mfite umudamu umwe n'abana bane nsengera mu itorero rya Anglikani mu Rwanda aho bita Abaporisire hari mu Giporoso ndi umugabo ushima Imana ndi umugabo Imana yangiriye neza ukuri Imana yacu yahambaye habura nabo kuvuga Imana sinzi uko navuga imbaraga z'Imana ariko Imana yacu yahambaye uyu ni umudamu wanjye wanyemeye ni wa wundi wambaraga amakanzu wa wundi wambaye urumogi wa wundi wari indaya wa wundi wari uvumwa aciye bose bakamuvuma ariko umudamu wanjye arabyihanganije ntazi ko nabivuga kuko Imana yacu yahambaye ndashima Imana ko nagize nk'urubuga rwa kwizera Yesu kandi nkabona umugisha ubu tuvugana nakoze ubukwe kuri 22 z'ukwezi ndi umugeni ariko ubukwe yanjye yarahabaye uko kwezi gushize ubukwe yanjye yarahabaye kandi ubukwe bwanjye bwagenze neza abantu bahageze kandi abashimiye munyemerewe umwanya nubafite guhobera Sipakasirasi na madamu Muzemahobere tubane ubukumbuzi ukuri kandi dushima Imana yaduhuje ntabwo twari tuziranye ariko kuko yaziranye wese haleluya ifite Imana ihuza abantu bagakundana haleluya haleluya njye ntabwo ngira mukuru wanjye ngira mushiki wanjye ngira n'umuntu wanjye iyo mbonye abantu bankunda birangiza gusa bifite agaciro rero ndashima Imana yankuye muri asaba y'ibyaha hahandi ntagiraga agaciro
ahandi aho abantu bose bamara akato ndi umutinganyi ndi umugore ndi indaya ndi igiki ariko nkashimira ko Imana yahuje abantu umumaro kandi abantu Imana yashyize kugira ngo dukundane urukundo rwa nyarwo imbere Imana ikibonye rero nyamara atsinze madamu yabibwira ubundi tugasoza Haleluya. Haleluya. Nanjye nitwa Mugwaneza Marie Claudine. Aba ndi umubyeyi ushima Imana. Ndi umumama w'abana bane n'umugabo umwe. Nshimye Imana rero kuba nongeye kugera ahantu. Ni ukuri ndabishimiye cyane ajya ankorera surprise akambwira ati ndagusohokana. Ariko simenye ahantu nsohokanye hariyo. Hari n'ubwa mbere mpageze harimo n'abantu benshi mbonye ubwa mbere rero twungutse inshuti nyinshi mu muryango wacu tugisubirana nta nshuti twari dufite ariko ubu zimaze kugwira kubera Yesu izo nari nziranye nazo mbere ntarajya mu gakiza zari nyinshi cyane burya iyo umuntu atari mu bintu by'Imana abona inshuti nyinshi ariko zitari iz'umumaro ariko ubu ngubu izo mfite ni nkeya ariko ni iz'umumaro rero urumva ko harimo itandukaniro rero nishimiye kumenyana namwe muri ababyeyi beza ndabona musa neza kandi nanjye murabona ko musa neza oya ntabwo nabikwibatindire wenda hari igihe tuzafata umwanya dutanga ubuhamya burambuye ubundi urabona ko hari gahunda iba yategereje ntabwo waneguye ni uko umuntu yafashe mikoro cyangwa se iyo umuntu anezerewe aba yumva yaguma akavuga ubwo rero tuzafata umwanya wacyo ndishimye cyane kandi nishimye no kubamenya mwese n'abatanzi namwe mumenye ni ukuri Imana iduhana umugisha rero umugabo wanjye satani yari yaramujyanye ariko ni ukuri nshimye Imana ko yanyarukiye imyaka itandatu yose nibana imyaka itandatu yaragiye ntazi ibintu yagiyemo ariko nyine Imana yabikoze kugira ngo agaruke yaragiye nanjye ndaguma ndamusengera ubuzima ntabwo bwari bunyoroheye ariko njyewe nshimye Imana yagaruye Claude mu rugo narihebye ndiheba mvuga ngo birarangiye abana banjye batamwibuka ariko nshimye Imana ntabwo nari nzi ko korode yahagarara ahantu nk'aha ngaha hagati y'ababyeyi batakeye nk'aba nkurikije ukuntu yasaga nkurikije ukuntu yari ameze agahinda iyo nyirutse umwana yari yaransigiye ungana n'uriya duherutse kubyara yansigiye umwana w'amezi atatu agaruka ejo bundi afite imyaka itandatu uwo mwana akimukubita amaso aramubwira ngo tonto ari se wamubyaye akamubwira ngo tonto mwababyeyi nge birababaza bitera n'agahinda ubu mwana yansigiye nibwo akimwiyumva mu karise ise wamubyaye ubu ngubu nta n'ukwezi kurashira mpamagaye papa kubera iki kubera ko nibwo bakimwiyumvamo nk'abana yari yarasize ariko mumene
Amen.
imana jewe imana no mukozi w'umuhanga hano tuvuze ijambo ry'imana mu migani 16 umurongo wa 7 ibi biravuga ngo imigenzereze y'umuntu inezeza uwiteka batuma n'abanzi be buzura nawe imana tugire neza burya iyo imigenzereze y'umuntu inezeje imana hari ibintu bigaragara nk'imisozi imana ijya yitsa amen yewe ni umukozi w'imana narakijijwe mbese ijoro ryamara ibintu byose ubundi kera niba mu mikino ngiriwe rwego bara ari nzi ko ari ibyishimo biba ariko ngeze mu nzu y'imana nasanze ibyishimo biba mu nzu ya data amena ntabwo twari tuzi kwambara neza reka reka none ubu turanatebeza ahantu hose aho twabona icyubahiro turashima yesu ko ari we waduhereye icyubahiro amena aho twaburiye agaciro turashima umugabo wo hejuru bari kuduhana agaciro amena uyu mugabo twarabanye mu mashuri amwe n'amwe andi ntitwayigana ariko aho imana igejeje ko tuyiha icyubahiro haleluya reka nsoreza ariko mubwire ndashyeho amen imana ibahe umugisha haleluya cyangwa se kuba ari umwana wa mugisha bibiliya irambwira ngo abari kuri kirisito yesu baba ari ibyaremwe bishya kuko ibya kera biba bishyize ibyo ashatse cyane ubundi umuntu agiye kuvuga hari indirimbo yakorewe yitwa kumva na yesu yo mu gasave ivuga ngo kera hacu ngo nta muntu utagira kera yesu ashyize cyane mu by'ukuri imana yatugiriye neza itukura mu byaha simvuga twarabaye tubana mu kigo ngororamuco cya iwawa ntabwo njya n'ibitumwe byo kuvuga hahise hanjye ariko imana ishimwe ko yadukuye mu byaha ikaduhundurira amateka imana ishimwe yesu ashimwe cyane haleluya kuko muhuye cyangwa nanjye duhuye utazi hahise hanjye ntabwo wabisomaho ariko twebwe ubwacu yesu kirisito ashimwe pawulo yandikira timoteyo mu rwandiko rwa kabiri rwa timoteyo igice cya mbere n'umurongo wa 12 pawulo ashimira imana kuko kurokora ibyago pawulo ashimira imana imbabazi yamugiriye aravuga ngo ndashimira kirisito yesu kuko yatekereje ko ndimo kwizerwa akambarira umurimo we nubwo nabasha kuba umutukanyi umunyarugomo umujura umusambanyi ibyo byose nabikoze mu bujiji narizera ngo ari cyo cyatumye mbabarirwa ni ukugira ngo yesu kirisito yerekaniwe muri njye muri mani cyubahiro haleluya imana ishimwe igihindura amateka kandi n'inshuti yanjye ni umuvandimwe ariko mu by'ukuri reka mbabwire ntabwo ari ukugira ngo ufate umwanya ntabwo ndi umwigisha ariko ni ukuri kupure ya kiza kurode na kodina imana igira aho umugisha ubu muri iyi minsi dufite ikibazo kiri mu ngo cyo gutandukana kw'abashakanye no mu matorero byagezemo ariko wacukumbura warebe icyo abantu bapfuye warebe ikintu gitumye umwe areka mugenzi we warebe ikintu gitumye umwe atundi ukibaza ngo ese umugabo watanye umugore w'imyaka 6 akajya kuba umutinganyi umugore yagaruka akamubabarira ese ni iki cyatuma umugore ati umugabo ese ni iki cyatuma umugabo ati umugabo umugore we akagenda niba imana yarahaye umutima wo kubabarira umuntu wataye umugore imyaka 6 atazi icyo abana kibatunze yagaruka akamubabarira ese bibiri katugabo ni iki cyadutandukanya n'urukundo rw'imana ni ugupfusha se ni ibyago ni amakuba ngo nta cyadutandukanya n'urukundo rw'imana imana iduha umugisha reka dutumire umuhanzi kimanuka jean paul n'indirimbo ebyiri arasa ku ntego hanyuma nyuma dutegura umwigisha wacu bonifasi kugira ngo tuze kumuha ikaze atugezeho ijambo ry'imana imana ibahe umugisha mu izina rya yesu amen I thank you glory cause of you are my life cause of you are my power I believe you Jesus I trust you Jesus I pray for you I sing for you thank you for hallelujah yeah.
nkuzaniye gwa rubanza naburanaga ntafite ibimenyetso ntakabuza wari kunsinda wiyemeza Amya wandinze gutezwa cyamunara uranyigurira mbuwawe cyagiti nari kumanikwaho wiyemeza Kukuamburaniye yaruhere mu
usikame Yesuwe Mujanya kwiye Kumisozi yose Kuru anzarusheshwe Kuku ambura niye Thank you.
Tayasire ati ni njyewe ubabaza
Tayasi,
umugongo wawe nakubwira ngo ndi uwiteka imana yawe nakubwira ngo dore nakuzengurukije ndetse nakwamamaje nakubwira ngo ndakwamukije mwamukije amazi magari ndetse no wakubyaye amazi aho naho mugejejeyo nakubwira ngo ndi imana yawe nakubwira ngo ntugatinye kuko ndi kumwe nawe nakubwira ngo nguhaye ubutware bwo gusohora abarozi biyoboranye mu itorero nakubwira ngo nkushyize mu bashumba hagati kuko harimo amasagaryana yiyita abayuda nyamara ashaka kurya inama zanjye tayasiribo drome nakubwira ngo abantu bazagufata nk'umusazi hayasezenebo nakubwira ngo ariko ni njye witeka imana yawe uvuganye nawe mpagararanye nande ubudahangarwa bwanjye n'umugisha wanjye bibe kuri wowe shalomu urakoze imvugo yawe ni ihame wandokoye ntukebije nasaza mu kwezi koko mbavuga agiye gucika ubivugiye hano itariki 26 z'ukwa 12 umwaka ushize nari mu biganza by'abadogiteri b'abahinde ibizamini byinshi babipima mu buhinde narozwe n'aba bantu bita abayuda ataribo banshakishije igihe kinini bandogeye ku gatuti bigiza abapasiteri ibo bivugiye aha wampaye ubutware bwo kurandura muri aya mavuta abagome bose ndabaranduye Yeah.
umuhanuzi wayo utuje twemeye gukoreshwa na Imana. Turasoma ijambo ry'Imana mu gitabo cyo kubara bice 23 murongo wa 19 kubara 23 murongo wa 19 Bibiliya iravuze ngo Imana si umuntu ngo ibeshye kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze gukora ntizabikora ibyavuye mu kanwa kayo no gusohoza ntizabisohoza turarangiriza mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka gice cya mbere murongo wa 37 n'uwa 45 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ko bwanditswe na Luka 1:37-45 Bibiliya iravuze ngo kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere 45 kandi hahirwa uwizeye kuko ibyo yabwiwe n'umwami Imana bizasohora amen kwakomera Imana amashyi menshi cyane nitwa Singira nka Boniface ndumuvuga butumwa bwiza nshimiye Kristo mpaye umwanya kugira ngo mbane namwe tuganire ijambo ry'Imana kandi nshimira umushumba Silas Kanyabyega
inshuti ya benshi haba mu buryo buri live n'uburyo buri online kuko harimo abagize umugisha wo kumubona ari bwo bwa mbere ariko nyine nagize amahirwe kwaje muri Afrika kenshi turabonana rero dutewe iteka ko yateguye iki gikorwa kugira ngo nabandi tutari tuziranye tumenyane kandi hari nabari baziranye batari baherukanye rero murumva ko adusoreje umwaka neza dushoje umwaka turi kumwe twongere dushime imana tuyikomera amashyi imana ishimwe cyane nishimye cyane rero ntabwo ndi buze kujya muri details za buri wese muvuga amazina kubera ko nyine mfite umugisha wo kumubari munini w'abantu benshi bari hano turaziranye ubona utari tuziranye turamenyanye imana ishimwe ndagira umunyemerere mvuge gatoya ijambo rivuga ngo mugambi w'imana ntuyoba kubavuganye n'imana kuyikorera umugambi w'imana ntuyoba kubavuganye n'imana kuyikorera iyo ari yo yabivuze akaba ari ibikubwira haba nijoro haba kumanywa ijisho ryayo riri kuri wowe abantu bari hano bakoresha mashini ari akantu bajya bita foda foda ni ububiko bubikwamo ibintu by'amabanga imana igira foda ibikamo umugambi wabo yavuganye nabo iyo foda rero imana yabitse umugambi wawe irizewe nta wayiba nta wayiroga nta wayishimuta umugambi w'imana ku buzima bwawe ubitswa ahantu hizewe kubera iki mwanditsi wo kubara aravuze ngo impamvu nuko imana atari umuntu ibyo abantu byayoba ariko iby'imana kuko atari umuntu ntibishobora kuyoba aravuze ngo si umuntu ngo ibeshye si n'umwana w'umuntu ngo yicuze ibyo yavuze bikava mu kanwa kayo ikabivuga nuko dufite n'abasigaye bihangishaho bakayibeshya ibyo wabwiwe n'umuntu ntibizaba namaranga mutima ye yamukoresheje ariko iby'imana yavuze habe kumanywa habe nijoro imvura igwa izuba ryaka abarozi bahagurutse intambara yabaye akaba ariyo yabivuze no kubikora izagirite izabikora kuko ari nta jambo narimwe igivuga ngo rigire rite rihere shaka kubabwira ibintu bitatu bigaragaza ko umugambi w'Imana udashobora kuyoba kubo yavuganye nabo icyambere kigaragaza ko umugambi w'Imana udashobora kuyoba kubo yavuganye nabo icyambere nuko Imana izi byose ibyo umugabo wawe atazi ibyo umugore wawe atazi ibyo aho muri Amerika batazi ikintu gituma umugambi w'Imana utayoba nuko Imana izi bingahe ako mwakanditse Imana izi bingahe byose igitabo cya mbere cya Samweli ibice bibiri umurongo wa gatandatu n'uwa munani haravuga ngo Uwiteka arica agakiza ashyira ikuzimu agakurayo Uwiteka arakenesha agakenura acisha bugufi ashyira hejuru akura abakene mu mukungugu ashyira hejuru abatinda bakuye ku cyavu ngo bicarane n'ibikomangoma baragwa intebe z'icyubahiro kuko inkingi z'isi ari iz'Uwiteka kandi nizo yazishinzeho amen iki ni ikimenyesha yuko Imana izi bingahe byose akukicarireho mu mugambi w'Imana Imana izi byose nicyo gituma umugambi wayo utayoba icya kabiri kigaragaza ko umugambi w'Imana utayoba nuko Imana ishobora byose icya mbere izi byose icya kabiri ishobora bingahe mu byishoboye rero nuko nawe wicaye hangahe amasaha ninde wari kuhakwicaza ubu ni ubushobozi bw'Imana nta wundi wari kuguhamagara nta wundi wari kukwemvita namwe rero kuntu twahuriye ku rubuga njye mbakumbuga nyinshi menya n'umubare wazo ntawuzi ariko umugambi w'Imana urankurura kuko ishobora byose inta ku rubuga rwikwa kwizera Yesu TV none nanjye ndahangaha Imana ishobora bingahe ishobora bingahe uro ni mutangare ko dushobora no kuzisanga twicaye muri Amerika gutya muri sari imwe gutya ko mutabyumvise ishobora bingahe ko mutabyumva mu bintu Imana ishobora ishobora kutwicaza mu yindi sare itari muri Afrika kandi twicaye tumeze dutya
kuko ishobora bingahe byose ako mwakanditse ka mbere izi byose kabiri ishobora bingahe gatatu iba hose iba hehe hose ni mukwayo ivuganye nawe ntuzavuga ngo bizagenda bite bizaca hehe iba hose byo ni ibintu bitatu biranga ku mugambi w'Imana utayoba icyambere izi byose cyakabiri ishobora byose icyagatatu iba hose ibyo ngibyo mubiharire ni byayo shaka kubabwira ibintu bitanu biranga umuntu mu mugambi w'Imana ubundi dusenge umuntu wese Imana ifiteho umugambi umuntu uri mu mugambi w'Imana iki kintu mucyumve mucyandike nta muntu n'umuri mu mugambi w'Imana ibintu ngiye kuvuga bitajya bibaho umuntu uri mu mugambi w'Imana ikintu cy'ambere kimuranga ararwanywa ariko ntatsindwa ararwanywa ariko ntaneshwa igihe cyose uzabona utaba mu ntambara igihe cyose uzabona udahura n'abakurwanya uri mu wundi mugambi umuntu wese Imana ifiteho umugambi icyakabiri kijya icy'ambere kimuranga ararwanywa ariko ntagira ate ntatsindwa mwe mwacyanditse icyakabiri kiranga umuntu Imana ifiteho umugambi yigishwa nayo irakuyigishiriza ifite ibigo binikoreramo iforuma yigishirizamo abantu izakoresha igira ikigo cy'abiga babayo igira ikigo cy'abiga bataha igira ikigo cy'abiga nijoro ikagira n'ikigo cy'abiga kumanywa buri wese urahangaho icyo yigamo ntakimbaze ariko ishuri urimo ni iry'Imana rero hari igihe usanga Imana ikwigisha ubayo kiri gutera abantu amatiku ngo ntibansura ngo ntibazi yomba iyo wigubayo ntiwemereye gusurwa usurwa rimwe mu gihembwe iminota mikeya nayibaze kubera ko Imana ikwigishiriza nta bemerewe kuhagera hari yo sanga uvuga ngo abantu ngo ntibanterefona ntiwemereye guhamagarwa ibihurimo ntago wemereye guhamagarwa iyi Imana igufiteho umugambi irakwigisha yabwiye Dawidi iramubwira ngo nzakwigisha nkugira inama iramubwira ngo nkwereke inzira unyura rero iyo uri mu ishuri ryayo ifite uburyo ikwigisha kandi kwigishiriza mu kigo ishaka bitewe naho izagukoresha ndabisobanura ibigo byino byose ibi bitandukanya ni uniforme abanyeshuri bambara ikikubwira umwana wa Boniface aho yiga ni uniforme yambaye ikikubwira umwana wa Korodaho yiga ni uniforme yambaye ariko mu ishuri ry'Imana Imana itwambika uniforme zituma abantu batamenya aho twiga Imana ikwambika umwenda udatuma bamenya niba ukodesha niba uri impfubyi niba uri umupfakazi udufite abantu bafunze amakote hano nta konte bagira yafunze karuvati wamufungira n'igihumbi Imana ni umuhanga iri kukwigishiriza ahantu abantu batazi itwambika uniforme ituma batamenya aho twiga murakoze cyane nimuvuge ngo amen icyakabintu wacyumvise umuntu Imana ifiteho umugambi iramwigisha uri umuntu uri mu ishuri yirinda urusaku yirinde gusakuriza abandi mu byagufasha gutsinda mu ishuri ry'Imana nuko wirinda gusakuza twe rero turaterwa tutamenya ko turi mu ishuri tugasakuza harabasakuriza kuri kamera murabona naho zanabaye nyinshi bazi duteze iyo uri umuhanga ukaba uri mu ishuri ry'Imana wirinda gusakuriza abandi ahubwo urihisha ikakwigisha ucecetse iyo gusoye uravuga bikumvikana icya gatatu kiranga umuntu uri mu mugambi w'Imana umuntu wese Imana ifiteho umugambi aratungurana umuntu uri mu mugambi w'Imana aratungurana ndagira ngo batangarize ko nuko wicaye mu isare watunguranye umuntu ahagara akavuga ngo yambaraga bitenge ari umugabo wowe ntudutunguye ujute ibi ni ibimenyetso bigaragaza ko Imana igufiteho umugambi ibyawe nta ubijyamo irabyikorera iyo uri mu mugambi w'Imana imodoka yawe iratungurana inzu yawe iratungurana ubukwe bwawe buratungurana kwiga neza kwawe kuratungurana umuntu wese Imana ifiteho umugambi ibintu bye biratungurana byabaye kwa Yesayi Samweli ngo arahaza aje kwimika bazana abahungu birangire barebare ariko hari uwagombaga gutungurana baravuga ngo no kurya ntiturya atari yashika nta ubikora amatari yaza umuhungu yaraje ngo arabatungura Imana ibwire Yesayi arabwira ngo babwire ko ari uwo nguwo ni ufite umutima umeze nkuko shaka icyo ni ikintu cyagatatu kiranga umuntu Imana ifiteho umugambi agira ate nange nkore ka kantu se mujya mukora kwiriwe mwicaranye ngo uyu mwaka utari washira utungurane uyu mwaka utari washira uyu mwaka utari washira uyu mwaka utari washira
utungurane uyu mwaka utari washira witabe telefone uyu ariko gahunda twazitangiye dukenewe ngo ni ukwisegura kugira ngo mutaza kubona
gahunda yo gusoza saa kumi twihitushijeho gatoya ni impamvu nawe uze gutekereza igihe wagereye hano usabane imana yabamugisha karibu Ezekiyeli ashimwe mukomereza amashyi menshi ariko ayo mashyi koko Yesu wacu mumuha amashyi menshi rwose
nkunda Yesu cyane ku buryo numva twamuha amashyi ku by'inshuro nk'ebyiri uko tungana gutya ariko ntacyo nitugira mu ijuru tuzayakoma birushije ahangaha amen ntabwo ndi butinde kuko dufite gahunda yo kuza no kureba filime ya Yesu ho gatoya gato cyane ariko reka mvuge mu ncamake impamvu nifuje ko twabonana uyu munsi uyu ni umunsi twatekereje kuva kera kose turawusengera mudufasha gusenga none uyu munsi byakunze muhesa amashyi menshi ubundi ijambo kwizera Yesu byakunze kuza kenshi kandi mukunda kubyumva ndabivugaho mu ncamake kandi mbibutsa ko kwizera Yesu ari ijambo rikomeye dukunda kubivuga yenda twihuta ariko kwizera Yesu bifite urufunguzo rw'ijuru ntawe uzajya mu ijuru atizeye Yesu ntawe uzajya kwa data ntageze gute nta mujyanye niko Yesu yavuze utizeye umwami Yesu uba wahushije mbese utizeye umwami Yesu ubuhushije ubushije ijuru iri jambo ni ijambo ryakunze kuboneka mu buzima bwanjye ni ijambo ryatewe n'ukuntu Yesu yansanze ntarakizwa muri 47 niho Yesu yansanze nari ngenyine ntarabona umufasha hari ninjoro nk'isaa 9 z'ijoro ndyamye nafashe n'agatama icyo gihe nafashe agatama rwose noneho ariko gatangiye kunshiramo mbona Yesu araje nta muntu wambwirije n'insango z'ijambo ry'Imana kuko navukiye mu itorero rya Methodiste Libre papa yari umukozi w'Imana nari umuntu usenga nzimana nkuko abantu bayimenya mu nsengero ariko ntakijijwe noneho icyo gihe Yesu aje nijoro araza ari umugabo mwiza cyane kuvuga uko namubonye sinzi ko nabibasha umugabo mwiza ufite igikundiro umbese ureba ntuhage noneho ndamubona mbona araje yaje yitonze ashingura ariko atankanga mbona araje angeze imbere mbona abaye nkora ikibiriti na akongeza buji kandi kameze nka buji mbona aramurikiye gutya mbona umucyo mwinshi none nkuko yaje none nasubirayo mbona aragarutse none ageze imbere yongera arasa ikibiriti akongeza buji aramurikira arongera asubirayo agaruka ubwa gatatu arasa ikibiriti akongeza ka buji mbona none aramurikiye inshuro zingahe ubwo eshatu agiye ntiyagarutse ariko muri gihe niba navuga ko ari ibitotsi niba navuga ko ari ukwerekwa simbize ariko icyo gihe numva mbaye nkukangutse noneho numva muri jyewe hajemo ikintu cyo kuvuga ngo uko Yesu yansanze imeze imbere bikwiye guhinduka ndashaka kwakira Yesu mu bugingo bwanjye ndashaka gukizwa ndashaka guhinduka mushya mpita mfukama mu cyumba nta wundi muntu twari kumwe ndapfukama nsaba Yesu imbabazi z'ibyaha byanjye byose mubwira ko mwizeye nk'umwami n'umukiza ndi ngenyine muri iki cyumba ubwo noneho mu gitondo mbyutse sigarutse bucya mbese njya kubwira abantu basengaga mu itorero rya Pentecote ADEPR ariko naryaga mbasuzugura nkavuga ngo bari n'abantu batize mbese nkumva ntashaka no kubavugisha ariko icyo gihe nahise njya kubashaka mbabwira ukuntu nijoro byangendekeye ndabwira nti Yesu yansanze mbabwira uko byagenze mbaha ubuhamya bose bashima Imana bati kuko Imana yacu ishimwe cyane kuba nawe ukijijwe nuko nakijijwe mu 1991
nakirwa nk'umupastor muri Methodist Libre. Ikindi na kabiri ntangiza MPCR nk'uko bazaba bavuga no muryango wamamaza Kristo mu Rwanda MPCR. Noneho uwo muryango ariko uko ntababwiye ubwo uko Yesu nakamubonye yanyinjiyemo ku buryo yinjiye no mu misokoro hose mbese yanyinjiyemo ku buryo yanyuzuyemo hose noneho icyo nakabiri navuga nti reka ntangize umuryango wivuga butumwa noneho ngende mvuga Yesu mu buryo hari numva mfitemo umudendezo kuko nzaba ari jyewe ubutangije numva nta wambuza yende jambo mvuge Yesu uko mwumva nuko natangije MPC cyane na kabiri ubwo ngubwo ariko hagataho Yesu ansanga nigaga amasomo ya Bibiliya mu buryo bwa correspondance mu buryo bwo kwakira nyine inzandiko ziva hanze gutyo ngeze ku gitabo ku rwandiko rwandikiwe abaroma noneho nari maze kwiga ibijyanye n'uko umuntu akizwa kubwo kwizera Yesu ariko ntabisobanukiwe maze gukizwa numva noneho kwizera Yesu numvise icyo bisobanuye numva ko hamwe no kwihana ibyaha ukwiye no kumenya ko Yesu yabambwe agapfa mu mwanya wawe kubera ibyaha byawe noneho icyo kintu nacyo mbese izo nyigisho zafashije kumenya ibintu ariko bigira umumaro maze gukizwa noneho menya ko mu byukuri koko Yesu ari umwami kandi ko ari umukiza wanjye ko yapfuye kubera ibyaha byanjye ko nkwiye kumwemera nk'umwami n'umukiza noneho kwizera Yesu iryo jambo rinzamo gutyo ubwo rwo ndashaka kwihuta mu gihe cyakurikiyeho bidatinze nandika igitabo cyitwa kwizera Yesu mujya mukibona abakunda gusoma online wakibonaho kuri Amazon wakibona kwizera Yesu ni igitabo cyiza cyane kinini rwose ndabisobanura mvuga ko mbese umwanzuro wacyo mbese mvuga ko koko Yesu wenyine niwe dukwiye kwizera kandi niwe byiringiro byacu ko dukwiye kumwakira mu bugingo bwacu tukamwemera nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu tugakizwa icyo gitabo maze kucyandika numva ntibihagije nza gushakisha uburyo nabona filime ya Yesu kugira ngo nyerekana hirya no hino mu gihugu hano hari umukozi w'Imana uyoboye umuryango wa Campus Pour Christ aza kudufasha kwerekana filime ya Yesu cyangwa se uburyo yateguye noneho icyo gihe noneho filime ya Yesu ntagira kwerekana hirya no hino mu gihugu abantu banzi bashobora kuba ari benshi muri iki gihugu cy'u Rwanda nageze ahantu henshi nageze hose hafi hose namamaza Yesu kandi mbwira ngo abantu mwese ko mwaje kureba filime ya Yesu mukomere Yesu amashyi n'umumpera amashyi umwami Yesu Yesu yankukiyemo ku buryo mbese mvuga Yesu nkumva bidahagije nkumva nakomeza nkamuvuga sinzi ukuntu yabigenje kuva icyo gihe nababwiye yaje akansanga kuva icyo gihe yankukiyemo n'ubu ngubu murahanga kuko nyine yankukiyemo ndashaka ko mumumenya n'ubundi mukamukunda kandi mukamwemera amen mwagire mu hamashyi umwami wacu Yesu hanyuma yaho ndi gucagura kugira ngo byihute nyuma yaho naje gushinga radio yitwa Kwizera radio Kwizera iri online ushobora kuyumva amasaha yose n'ubwo biri mu kuvuga ushatse wayumva ndayishinga numva ntibihagije ariko ndabangurika nshinga noneho na channel yitwa Kwizera Yesu TV ndibwa kabenshi muyizi Kwizera Yesu TV ndayishinga nayo ubu ngubu deja umukozi wacu umwe ari hano nuko itangira gutyo nayo ngubu igeza abantu ho ijambo ry'Imana ariko tubabwira ngo mwakire Yesu mu bugingo bwanyu mu mwakire nk'umwami n'umukiza kugira ngo muzajye mu ijuru ntawe uzajya mu ijuru atanyuze kuri Yesu mujye mubivuga mwe gucika intege kuko hari abantu benshi bavuga ngo ngo hari ubundi buryo bw'Imana ishobora gukoresha ngo abantu bakajya mu ijuru ntabwo njye kwigisha iby'amadini ariko abo mukunda mwese n'abo mudakunda simbiza ko ndibwira ko ntabimwanga abantu bose muzabwire ngo
nyamuneka rimwizera umwami Yesu kugira ngo muzajye mu ijuru. Niryo banga kwizera umwami Yesu. Ubwo bigeze aho ndavuga nti ariko reka nonoshyireho group. Ndavuga nti ubwo social media ikataje WhatsApp ikaba ikataje reka nshyireho group yitwa kwizera Yesu. Nyishyiraho ubwo abenshi murahanga ubwo murayizi munayireho nyine. Ubwo ngubwo ibyo byose byari bigamije yuko Yesu yakumvikana ahantu henshi bishoboka ku isi yose. Naho ndi muri Amerika mba mvuga Yesu. Ntabwo byoroshye kugira ngo nigishe ndangize ntavuze mwo izina Yesu. Biragoye. Yesu buri gihe azamo. Yesu yabaye. Hari umuntu umwe wagiye gusura inshuti ye mu Bushinwa. Noneho iyo nshuti ye uzi ko bakunda umuceri, muzi ko bakunda umuceri mwese. Noneho saa sita mu gitondo uwo mushyitsi abona umushinwa ateguye umuceri n'imboga nyine ziryoshye, nuko bararya barishima. Saa sita nanone wa mushyitsi agiye kubona abona wa mushinwa nanone azanye umuceri n'imboga. Yene imboga yagiye azihindura ngasimbiza ariko umuceri wagarutsemo. Noneho uwo mushyitsi aravuga ati ariko se tukariye umuceri mu gitondo na saa sita turiye umuceri kandi. Ariko burya abashyitsi nyine hari ukuntu bihangana, avuga ati reka nceceke ko ndi umushyitsi batafata nabi. Noneho nimugoroba bigeze isaha yo kurya nanone igeze, wa mushyitsi abona nanone wa mushyitsi azanye umuceri, ibyo kurya birimo umuceri n'imboga. Noneho umushyitsi bimwanga mu nda, ibi ntabwo nabyihanganira, reka mbaze ati niko hano mu Bushinwa mutungwa n'umuceri gusa. Noneho umushyitsi aramubwira ati umva turya umuceri mu gitondo saa sita nimugoroba kuko dukunda umuceri. Hano mu Bushinwa dukunda umuceri cyane, nta kindi twarya tudashyizeho umuceri. Twarya ibindi byose dushaka ariko umuceri ukabonekamo. Noneho nanjye rero niko bimeze, nakwigisha navuga ibyo nshaka ariko Yesu agaruka mu byo mvuga. Nanjye ubwo Yesu niwe muceri wanjye. Yesu ni nk'umuceri wanjye. Ya ubwo rero mu gusoza kandi amafunguro yatangiye kuza, mu gusoza nagira ngo nganize mwese Abanyarwanda n'abandi mwese mushobora kutwumva hano hari ibinyamakuru bitandukanye, nibwira ko ubutumwa buzagera kure cyane. Mu by'ukuri abakristo dukunda Imana kandi dukunda Yesu kandi twitirirwa Kristo, turaba Kristo, turaba abantu bahisemo kwizera umwami Yesu, bityo twitwa abakristo. Hari ikintu cyanjemo mu minsi ishize, ndavuga abakristo nahoze numva abantu bamwe bavuga batari ko muri twe harimo abantu batuvangira, muri twe harimo abantu batarabizerwa, muri twe harimo abantu hari nabo numvise bakomozaho ko hari n'abantu bashobora kuba bahemukira abandi kandi basenga, nagiye nsa nk'ubyumva. Noneho ndavuga ntariko reka mvuge kuri iki kintu n'ubundi. Tuzajya mu ijuru rimwe. Hariho amajuru angahe? Hari ijuru rimwe gusa. Niba tuzajya mu ijuru rimwe, tugomba kwitoza kuzaribanamo. Amen. Tugomba kwitoza kuzabana muri iryo juru kuko nta uzagira ijuru rye. Tuzajya mu ijuru rya Yesu rimwe, na Yesu ni umwe. Kandi impanda nivuga, abazumva impanda ni abazaba baremeye Yesu bakamwizera nk'umwami n'umukiza. Ntabwo impanda izavuga ngo umuntu azamuke areba ikijisho mugenzi we kandi azamuwe. Tuzazamurwa mu mwuka umwe. Amen. Tuzumva impanda icyarimwe, tuzamurwe mu mwuka umwe, kandi tuzamukire icyarimwe. Ntawe uzazamuka akubita undi umugeri, ntawe uzazamuka akubita undi ingumi, ntabwo byakunda. Ahubwo abazazamurwa ni abantu bazabahuje umutima bakundanye, kandi koko biteguye kujya kubana ahantu hamwe heza cyane ho mu ijuru. Yesu ashimwe.
ndagira ngo twitoze kuba abantu beza tukiri muri isi, twitoze kuvuga rumwe tukiri muri isi. Abantu musengana mwitoze gukundana no kubana neza mukiri muri isi, kuko tuzajya ahantu hamwe ntago impande zavuga ngo abantu bayumve badahuje umutima, ntago abantu bazazamurwa umwe adashaka kudazamurwa, ahubwo tuzazamurwa twese dukundanye, twifuza kuzamukana kandi tugiye ahantu hamwe. Mwitoze kuba umwe. Yesu niko yavuze ngo mukundane, kandi ngo bazamenya ko muri abigishwa banjye nimukundana mukaba umwe nk'uko nange na Data turi umwe. Mwitoze kuba umwe mukiri muri iyi si, mwitoze gukundana mukiri muri iyi si, mwitoze kwiyumvana mukiri muri iyi si, mwitoze kuba umwe kugira ngo impande zavuge duhuje umutima, tuzamuke twese, kandi buri wese yishimiye ko mugenzi we uzamuwe nawe, buri wese yishimiye ko na mugenzi we azamuwe. Yesu ashimwe mu byitoze. Ubwo rero kwizera Yesu ni wo mutima w'ibyo byose ndi kubabwira. Nimwizera Yesu neza muzakundana, muzaba umwe, kandi impande tuzayumva tujye iwacu mu ijuru duhuje umutima, tugiye ahantu hamwe mu ijuru ryacu Yesu yaduteguriye. Imana ibahe imigisha. Amashyi ku mukozi w'Imana. Nyuma y'uko umubyeyi wacu atubwiye impamvu ya groupe, yego nyuma yo kugenda nganira na bamwe mu bagize groupe Kwizera Yesu, hariya dukunda kwita mu gikari cyangwa se inboxi, nanjye hari ibyifuzo bamwe bagiye bangezaho, bagiye bambwira mu by'ukuri uru rubuga ntabwo ari rutwara iminota, ni ukugira ngo wari resitora gahunda nayo iramara iminota 24 baraba barangije gutegura amafunguro, kandi nyuma y'amafunguro nyine iki gikorwa filime ya Yesu irabaho dusenga tugisoze, ku buryo nyuma yo gufata amafunguro waza gushaka kujya mu zindi gahunda nta gitangira ibihari. Ariko umuyobozi Dr. Silas ndetse na famiye uko byanga bikunda, burya iyo umuntu ari muri uyu murongo cyangwa se muri iri vugabutumwa, iyo agize umugisha wo gushyigikirwa n'umuryango birushaho kwaguka. Nk'uko bamwe bagiye babivuga bakagenda babivuga mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko mu by'ukuri nzi ko musanzwe mukora ibikorwa byiza, ndetse n'uriya muvugizi uriya muryango mwatubwiye urundi bikorwa byiza byagiye bikorwa. Bimwe rero mu byifuzo abagize groupe Kwizera Yesu bagiye bavuga harimo ko nibura ari ibikorwa byajya bibaho buri mwaka duhereye muri twe, kuko dufite mu by'ukuri abantu bari kuri Kwizera Yesu ariko bakiri inyuma y'abajyambere cyangwa se mu buryo bw'iterambere, nabo mu by'ukuri n'ubwo nk'umuryango nk'ubwo nka Dr. Silas n'umuryango cyangwa se n'abandi bafatanyabikorwa mushobora gukora kugira ngo ibi byose bifatike cyangwa bigerweho, nibura tukajya tugira bamwe mu banyamuryango bashobora kubona ubwisungane mu kwivuza, kuko barahari mu by'ukuri ashobora gukoresha ikoranabuhanga afite smartphone ariko akayigira nka adresse akayigira nk'ishobora kumufasha abantu bamubonye babubona onorayini cyangwa bayivuganira, ariko mu by'ukuri ntabwo gutunga smartphone bivuga kugira ubushobozi bufatika, kuko muri iyi minsi twagize n'amahirwe mu gihugu cyacu cy'u Rwanda Airtel hari izo yazanye zigura 21, haje na make make bamwe barazifata ariko ugasanga no kuyishyura birananiranye, rimwe na rimwe bakayikoresha bakayifunga kubera kubura ubwishyu bikarangira bifeyinze. Kuko iki kintu hari abakibona nk'ikintu gito ariko iki kintu ni ikintu kigari, ndumva rero biba byiza mujya kubona ko iyo ahantu mujya mujya kubivuga ahantu hari abantu benshi hari ibirori byinshi ariko kandi haba n'ibyago byinshi. Umwe muri twe birababaje ko yagira ibyago ari kumwe n'umuryango ntatabarwe na bene se, umwe muri twe birababaje ko yagira ibirori ntashyigikirwe na bene se, ariko Imana ishimwe kandi umugisha ababa ku rubuga rwa Kwizera Yesu nubwo byaba bice bitafatika ukurikije n'umubare w'abariho, ariko ibyo birakorwa. Yesu ashimwe cyane.
hakabari yikorewe ni mabonikari hari ya byinshi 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 kuri umuntu abivuze byabo ariko turagira ngo twagure ibyo bikorwa ibyabaye mu bisimbize no kumugaragara kugira ngo tugire abo dushobora gufasha tujye tuvuga ngo kwizera Yesu umwaka yishyuriye bamwe mu banyamuryango mituweli imiryango itanu kwizera Yesu hari abantu nibura yishyuriye amashuri nk'uko bikorwa bizarushaho kwaguka ikindi ni uko mu buryo bufatika dushobora no gufunguza konti ya kwizera Yesu ikajyaho ku buryo kuko buriya abantu bahuriye ahantu ari benshi hari igihe buri wese agira amakenga kandi amakenga ni menshi ni na meza kuko abantu muri iyi minsi nk'uko niyo byanyuze mu nzira harabiyita abayuda atariho umuntu akaba agaragaza ishusho yo kwera ariko ahakana imbaraga zako ugasanga umuntu agiriwe icyizere na bene se ariko akabatenguha bijya bibaho ariko iyo ibintu bifite umurongo n'abo bafite amakenga yo kuvuga ese nizeye nte ko ibyo ntanze bigera ku wabigenewe mu buryo bugaragara cyangwa se mu buryo bwa nyabwo icyo cyifuzo nacyo kirahari ndumva byinshi byavuzwe kandi birakorwa ariko mu cyifuzo cy'abanyamuryango ibyo byifuzo bigiye bikorwa bikozwe n'abanyamuryango ariko namwe umuryango ukabigiramo uruhare nk'uko musanzwe mubikora n'ubundi bizarushaho kuba byiza imana ibaha umugisha rero ndumva badufasha noneho bakatwereka ino filimo ya Yesu hano n'ubundi hari abapasitori hari abashumba hari ababishopu n'abapotre ariko numvaga mama pasiteri madamu dogiteri Silasi nyuma ya filimi ya Yesu araza kudusabira umugisha narangiza kudusabira umugisha arasengera amafunguro icyo ni kimwe icya kabiri asabira umugisha buri umwe wese wageze aha hanyuma nyuma ya filimi gahunda ni amafunguro nagira ngo kandi mbararikire ngo niho kwamamaza cyangwa se gutangaza Kiza Claude mwene so muri Kristo Yesu afite nawe YouTube channel yitwa Kiza Claude TV hariho ubuhamya bwe inzira yanyura mbere yo gukizwa ndetse na nyuma yo gukizwa nawe niba inkunga ikomeye gukoresha smartphone umuhaye subscribe ugakora share na bya bindi byose mwe muzi abantu mukoresha za YouTube channel ni inkunga nabo muzaba mumuteye kugira ngo mbese nawe azagire inyungu muri uyu murimo ayibona mpande wa mugisha haleluya nshimiye imana kuri aka kanya imana iduhaye ntabwo ngiye kumbwiriza niko gusa ngiye ngo mbabwire uburyo filime ya Yesu ikora ho umunota umwe ubundi tuyerekane namenyanye na Dr. Silas kubera ko yari yayisabye ku rwego rwacu rwo hejuru muri Amerika hanyuma ansaba ko bamuza nanjye tumenyanye mu mezi make ashize rero ntabwo rero iyo filime ya Yesu yose kubera kumara isaha n'igice ariko nahisemo agace gatoya k'indi filime mugenzi wayo ukoresha ipfa kugendana na Yesu kubera ko akunda Yesu cyane no kwizera Yesu nahisemo kubera agace ko kugendana na Yesu ariko aho kuri rwa rubuga nanjye ndubaho ndaza kohereza linki ku buryo mushobora kureba n'utundi duce twose dusigaye ukatwirebe Imana ibahe umugisha kwa muryango benshi wa Mission Movement Tsaka Campus Paul Crest n'abanyamuryango benshi babayemo hano barimo umuvandimwe Timothy namusanzemo n'abandi bantu benshi na mama Christine n'abandi bantu batandukanye Imana ibahe umugisha rero wagira amatsiko atandukanye mu byerekeye filime ya Yesu n'ibindi bintu bitandukanye dukora muri Mission Commission yaza tukaza kuvugana nyuma y'umwanya Imana ibahe umugisha reka amurebe kuri sawa ishimira bigenda gukora mu by'ukuri imana yakoze ni byiza imana yatunejeje twanezerewe pe kandi nanone ibyiza biri imbere biracyaza imana yacyatunezeza tugiye gusenga yo tuyishimira ahigeje gukora kandi tugerageza n'ibindi imana turagushima tukuzamuye icyubahiro gikwiriye gahunda yawe ni nziza migambi yawe ni myiza kuri twe udukunda urukundo rutangaje uyu munsi dufite umunezero mwinshi cyane uri kubira mu mitima mana ko watubejeje wakoze cyane mana kuko wakoze ibirenze ibyo twatekerezaga
wakoze ibirenze byose basabye icyubahiro ni icyawe wakoze kuguha umunsi mwiza waduteguriye wakoze ko waduhaye umucyo wakoze ko warinze abantu baza wakoze kuri gahunda yose uko yagenze wakoze kuba turirimbiye wakoze kuba mu ijambo ry'Imana wakoze kuhamya ngo yatambutse Mana tuvuge iki wakoze turagushimye tubikuye ku mutima turagushimye kandi tugahora tugushima kubera ko n'ubundi ntabwo ikeye urakomeje gahunda yo gukora urayikomeje gahunda yo kutunezeza urayikomeje iyo mpamvu natwe tuzahora tugushima turagushima yewe watubereye kuri uyu munsi kandi biracyakomeje Imana kubera ko si iby'umwuka gusa n'iby'umubiri wabiteguye icyubahiro ni icyawe hari amafunguro yo waduteguye Imana ni wowe waduteguye nk'abana bawe ukunda turayasengeye dusengera n'abayateguye ngo ubahe umugisha kugira ngo kuba tujya kuyafata agwe neza imibiri yacu adutere imbaraga zo gukomeza kugukunda no kugukorera kandi icyo yakomeza kuba icyawe abari aho bose basabiye umugisha wakoze kubarinda kuza Mana uze no kubarinda bataha kubera ko ni isezerano uzaturinda amajya n'amazi wakoze rero kubwa byose tukuzamura icyubahiro Mana tugukomeye amashyo yo kwigiye rwose dusome mu izina rya Yesu amena mbere yo kujya rero mwicare mbere yo kujya ku meza hari surprise hari surprise badimini bari bitegura surprise ije tukoreshe bariye abakobwa banjye hari surprise Yamaze kwicaye kubanezeza abayuda
kugeza Petero siko bizaguma nta nuraba imana itakuru umuntu n'intwari we n'intwari mu ntambara wa muvuduko w'ibiduhiga umwami wacu Yesu yarawucogoje uyu muriro wabuje nawo uzazima na ryatanura ry'umuriro Yesu yararizimije mbere imana mashuwe Yesu yararizimije nimuhugure Yesu yararizimije amare cyane mubakire ngo umwami Yesu yarangije kurizimya yatanura Yesu yararizimije nimuhugure Yesu Muhaguruke dutaramire Imana Mwese muhaguruke dutaramire Yera Izaturengera Yarabitubwiye Imigambi y'ababisha Ntabizahama Nuwo n'abanyamaboko Bateranye Bakakujugunya hirya Inyuma y'umurwa Uzapfuka musenge Uyibutse ibibyizi Umwana w'umukiranutsi Abazishwa n'inzara Komere mana bashino none Yatanura Yesu yararizimije Nimuhumure Yesu yararizimije Abari cyane mubakire ngo Umwami Yesu yarangije kurizimya Muri iki gitaramo ndafashe Yatanura Yesu yararizimije Nimuhumure Yesu yararizimije Chanye muragire ngo Umwami Yesu yarangije kurizimya Anda Barwandi ko manichiwe na senekerebu urushiru witeka na bwarenganya igiye wazengurukiye kirahagije zamukana n'ayamarira watewe na penina komeza uhumba humbe yewe rusiwe ruterwa ubwoba n'urusaku rw'abasaruzi imbere yawe agazuca agasuzuguro ibitutsi bagututse yarabyumvaga ntacyo bizagutwara komeza uhumbe uyu murima n'uwa Bowazi bene wacu kandi niwe mucunguzi wawe yatanura Yesu yararizimije nimuhumure Yesu yararizimije abari cyane mubabwire ngo umwami Yesu abantu babishobora dusubire mara yatanura Yesu yararizimije nimuhumure Yesu yararizimije abari cyane mubabwire ngo umwami Yesu yararangije kurizimya Nemezanya, numutima wanje.
we. Imibare